twerekeze mu majyepfo mu karere ka Muhanga aho abagore bakora mu nganda bavuga ko bishimiye politiki y'u Rwanda yahaye umwanya abagore bakisanga mu mirimo yari yarahariwe abagabo barasaba bagenzi babo rero batarahindura imyumvire gutinyuka nabo bakagaragaza uruhare rwabo mu kubaka igihugu Yitwa Niyonkuru Rebecca umurimo we muri rumwe mu nganda zubakwa mu cyanya cyazo mu karere ka Muhanga ni uguterura imizigo iremereye akoresheje imashini yabigenewe uyu ni umwe mu bafite ubuhamya ku musaruro waturutse muri politiki yo guhura ubuga umugore ashima cyane imiyoborere ahereye ku kuba umugore yarakinguriwe ishuri nabyisanzemo nkunda gutwara cyane numvise nyine kuba ari imashini bitatuma ntayiga ubu imirimo yose abagore basigaye bayisangamo turashimira ubuyobozi bwacu leta perezida wacu wabonye ko abagore natwe dufite agaciro turamushimira cyane niyo mpamvu mba numva ko nyine abakobwa bashiruka ubwoba bakisanga mu mirimo yose mu rundi ruganda mpasanze Umuhoza Oliver ari mu bwubatsi nyuma yo kubwiga mu ishuri kuri yo ngo ikize imbere si umurimbo ahubwo ni amafaranga inzara ntago ari ngombwa mu kazi cyambere n'amafaranga imbere yuko ukoresha inzara no kuba ufite amafaranga cyambere nago bisanzuraga nta n'uburenganzira abagabaga bafite buhagije ariko ubu ngubu n'uburinganire buri wese yumva agomba kubikora kandi akabishobora amashuri nize ubona igitsina gore nacyo uko bisa kose kirimo kirabikunze kandi kirabishoboye mu mashanyarazi naho narababonaga kuko nabo twariganaga nabo bakabikora rwose bakabishobora ukuzamuka kw'abagore mu nganda no muri imirimo yakundaga guharirwa abagabo hari isomo birimo gutanga ku buryo bugari nshimiye Philbert avuga ko umuryango nyarwanda ukwiye guhindura imyumvire ku ruhare rw'umugore mu iterambere ry'igihugu guhera mu rugo abagore barashoboye bafite icyizere ibintu barabyumva kandi bakanabikora neza iyo umuhaye umwanya agatekereza nawe akwereka yuko hari ibindi bintu ashoboye kandi ukabigenderaho nawe mbega muri tekinike duhora dukosorana twigishanya akagakoze nabi nawe iya kugeza iruhande hari igihe abona akantu akakugira inama ugasanga koko ibintu bimeze neza igihugu cyahombye imbaraga bariya bafite imbaraga bafite ubwenge cyahombye imbaraga nyinshi kubera yuko ubu turi gukorana ubona ko hari ikintu igihugu kiri kwiyongeraho iterambere rikoza rwose nta kibazo raporo y'umwaka 2022 y'ikigo cy'igihugu kibarushije imibare igaragaza ko uruhare rw'abagore mu nganda rwari kuri 41.3% ubwubatsi 16% gutwara ibintu n'abantu 21.7% mu bucukuzi bari kuri 14% na 15% mu rwego rw'ingufu Alex Namahoro imuhanga